imana irambwira ngo kandi cyiciro cya gatatu ni cyiciro cy'abahanzi bari mu ndirimbo z'Imana wabo waramenyekanye cyangwa se utaramenyekanye urupfa kwa gusurira mu ndirimbo y'Imana imana irambwira ngo kandi nzabwire abandi bantu ikindi cyiciro cya kane ari cyo cyiciro cy'abanyamakuru bafite za cana bafite za cano zica wivuga butumwa amagambo ahumuriza abantu cyangwa se amagambo yihanisha abantu ibyaha byabo twizere ko ahangaha tubyumvise imana irambwira ngo usabwire abapasiteri bose na ba mushumba navuze ngo nabo biyumve aya ni amagambo abarirwa kuba pasiteri iravuga ngo imaze guhaga ibyaha byabo abenshi muri bo bava ku ruhimbi barangize bakajya mu busambanyi kandi abenshi mu bari abapasiteri ni abatinganyi bakora ibyangwa n'amaso y'imana basezeranya abantu bazi neza ko batwite kandi mu mahame y'uwiteka ntabwo ibyo bintu byemewe imana irambwira ngo rero ibirego satani ari kugenda arega abapasiteri bimaze kubiyibana byinshi imana ngo igiye kumanuka ize yirebe nisanga uyu mupasiteri ibyo bamuvuga hari byo nakabuza uyu mupasiteri mu barapfa nawe arapfa imana yarambwiye mu mezi atatu ukwezi kwa munani n'ukwezi kwa cyenda ndetse n'ukwezi kwa cumi agiye gupfa abantu bagiye batandukanye muri ibyiciro bine ngiye kuvugaho abantu bagiye kureba impfu zitandukanye z'ibi byiciro nuko icyiciro cya kabiri nabwiye ngo ni icyiciro cy'abavugabutumwa navuze ngo niba uri umuvugabutumwa nawe uri umuhanuzi ibi bintu ni ibyawe nawe wiyumve natumwe ngo nze nkubwire igihe ni kirekire ndetse kirashize wemeza abantu iby'ibitangaza ubemeza amaviza ariko kandi ukavuga ko ari uwiteka ugutumye kandi atari we kubw'ibyo ngibyo wari mwimwe abantu ibyizere bidashinze cyangwa se ibyizere bidaturutse ku witeka kubw'ibyo bintu byo wagiye ubizeza abenshi bamaze kwiheba barangiza bafata imana nk'inyantege nke abenshi muri abo bantu bagiye wizeza ibipangu amaviza gukira abagabo bagiye kubw'ibyo ngibyo abenshi bamaze kugwa mu mitima yabo ntabwo bakiza ko imana iriho bitewe n'uko wababeshye kubw'ibyo imana iguteje urupfu rudasanzwe abangaba ni abahanuzi n'abakozi b'imana imana imuteje urupfu rudasanzwe ayo ni amagambo imana yambwiye ngo nkubwire abantu bari hirya no hino barimo kunyumva cyangwa se bankurikiranye mugiye kureba impfu zigiye zitandukanye z'abantu bitwa ngo ni abakozi b'imana ayo ni amagambo imana yambwiye kukubwira niba warabwiye umuntu umuvandimwe umubwira ibitangaza kandi imana atari yo yagutumye benshi muri abo ngabo bamaze kugwa wabacukuriye icyobo ndetse rwose ubatereramo ubanigiraho itaka kubw'ibyo ngibyo bafashe nk'imana nk'inyantege nke ntabwo bakemera ko imana iriho bitewe n'ibitangaza wagiye ubizeza nyamara ibyo bitangaza ntabwo bihari wowe wishakira indamu imana yarambwiye ngo nze nkumenyeshe ntabwo uzarenga ukwezi nutihana ntabwo uzarenga ukwezi kwa munani n'ukwezi kwa cyenda ndetse n'ukwa cumi icyo ni icyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu nabibabwiye ni icyiciro cy'abahanzi bakora indirimbo z'imana muhanzi uherereye hirya no hino waba waramenyekanye cyangwa se utaramenyekana imana yarantumye ngo nze nkumenyeshe satani amaze igihe kirekire ndetse kitari gito ari kujya mu ijuru gukomangayo avuga ko abahanzi benshi ari abamukorera kandi ngo bitwaza kuvuga ngo ni abakozi b'imana ariko kandi ari abakozi ba sekibi satani nk'uko yabyivugiye imana yarambwiye ngo rero ije kureba nimba satani ibyo ari kubarigaho by'ubusambanyi gutingana kwangana ndetse no ngo ari n'abicana imana ngo irimanukiye ije kureba n'ibyo bari kukuvugaho niba ari byo nisanga ari byo ni ukuri ndahangaha ndi imbere yawe n'imbere y'imana imana yantumye ngo mare ameze ntabwo uri buze kuyarenga ko ari atatu nutihana iki ni icyiciro cya kangahe cya gatatu icyiciro cya kane ni icyiciro cy'abanyamakuru bafite za cana
abanyamakuru bafite za cyano abahereye hirya no hino mu mpande zitandukanye zese ariko nababwiye niba n'abanyamakuru bafite cyano zica kwivuga butumwa amagambo ahumuriza abantu amagambo yihanisha abantu nk'uko nguko imana yarambwiye ngo ibintu byamaze kuba bibi cyane mu bantu bafite za cyano nk'abanyamakuru satani yagiye atanga ibirego bigiye bitandukanye ngo benshi imana yarambwiye ngo benshi tuvuga mu butumwa kandi tuba twicaranye tukavuga ubutumwa abyumva ariko kandi ubwo butumwa kabuharira abandi bantu we nabwishireho ntabwo abitekereza ngo ahubwo we ngo abishyira ku bandi bantu ati bireba bari abantu njye ntabwo bindeba ngo nyamara nawe ni ikiremwa muntu cyaremwe n'imana kubw'ibyo ngibyo ngo abenshi ntabwo bemera ko imana iriho ngo abenshi bigunumukiye mu busambanyi abenshi bagiye mu bizira by'uwiteka yanga kubw'ibyo ngibyo rero imana ngo iramanutse ije kureba n'ibyo bavuga kuri aba banyamakuru bafite za cyano yicaye buvuga butumwa nisanga ari byo ibyo bakuvugaho mucura ibintu bigiye bitandukanye mubesherana ni ukuri ngo imana irabishe ntabwo muri buze kuharara urahiriwe ariko ntabwo uri buze kuharara mugiye kureba imfuzi zitandukanye z'abanyamakuru abapasiteri abahanzi nabivuze kugira abantu no kubamenyesha ko mu kuzimu hariho kuko aho ngaho abantu badakeka cyangwa se n'ibyo bumva ngo ntabwo ari byo aho ngaho naraharebye n'amaso yanjye yombi abiri nkubitwa cyane mbabazwa n'abadayimoni bankubitisha inkoni zikoreshwa n'ibyuma byitwa inzembe narabivuze yacugiye nahuye n'ububabare bwinshi cyane ariko kubw'imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo nizo zansanze aho ngaho nari mbohewe zinkurayo narabivuze icyo gihe rero barantumira bambwira ni uzaziduheze kuri ubwo buhamya bw'igenda utanga hirya no hino arabi ku wa gatandatu mfata intebe nsohoka hanze nicara hanze ntegura ijambo nzabanza gusoma icyo gihe mu gihe cyo ndi gusoma numva ibitotsi bidasanzwe biraje bira mu gihorihori biramanuka bimanukana no mu maso umubiri wose numva wuzuye ibitotsi bidasanzwe murabizi nk'umwana w'umuntu ndi umwana w'umuntu nambaye inyama n'amaraso nahise njya kuryama maze kwihengeka ako kanya maze gusinzira ntangira kurota mbona mpagaze ahantu hari hameze nk'aho ari mu butayu ariko kandi muri ubu butayu nitegereje mbona ubwo butayu ni mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda ndebye imbere yanjye mu by'ukuri aho hantu muri ubwo butayu hari hari kwakamo izuba ridasanzwe cyane ndebye imbere yanjye mpabona abantu bicaye muri ubwo butayu mu maso habo hari hasa n'umweru wagira ngo ari bisize ivu nitegereje abo bantu mbona batangiye kwishima ariko imyishimire yabo mbona ni imyishimire idasanzwe kwishima murabona ukuntu umuntu yishima ariko nabonaga abo bantu bari kwishima bidasanzwe aho banyuzaga inzara hose nabonaga bari gutamukamo ibisebe bidasanzwe n'ubundi nuko nkomeza kwitegereza neza mbona uko banyuzaga tuvuge ngo nahangaha mu maso yanyuzaga inzara nk'uku nguku uruhu ndetse n'inyama bigatakara hasi mbireba icyo gihe byarari amarira kuri abo bantu nabonaga ndebye imbere y'abo bantu ho gato mbona haturutseho abandi bantu bari kugenda ariko kandi abo bantu nabonaga bafite amaguru abyimbye cyane cyangwa se amaguru atameze nk'andi maguru abantu dusanganye yari amaguru ameze nk'abyimbye abenshi babyita intimbo baza batera intambwe basanga ba bantu nabonaga bicaye baraza bamwe muri bo nabonaga batari kugenda ahubwo nabonaga abenshi muri abo ngabo bari kugenda bakuruza inda hasi bari gukururuka ubu nteze amatwi ibi bintu nushaka ubyumve kuko ibi bintu ni ihame ndetse ni ukuri ndi imbere yawe n'imbere y'imana mu kanya ndagukarabira imbere nuko abo bantu nkabona bari kugenda bakuruka hasi nk'inzoka kandi nabwiye ngo bari bafite amaguru adasanzwe amaguru wagira ngo yarwaye intimbo imisatsi yari yaracuramye baraza bagana ba bantu nabonaga bicaye
ariko kandi bari kwishima bidasanzwe murako kanya nitegereje inyuma yabo bantu gato ku musozi mbona haturutse ya amazi amazi y'umukara asa na vidange ayo mazi aza yatembanya abantu benshi abo bantu mbona bari kugenda mise nkaho bari gushya cyangwa se bari kuribwa nayo mazi mbona ni ibintu bitangaje ndetse bibabaje cyane araza ayo mazi aza atembana babantu nabonaga n'ubundi bari bicaye cyangwa se n'abantu bagendaga bakururuka n'abandi bagendaga bahagaze nabivuze arabatembana aberekeza ahantu hari hasa naho ari icyobo kigari mu by'ukuri icyo cyobo narakirungurutse ntinagiheza narungurutsemo ntabwo nigeze nkiheza amaso ayo mazi adasanzwe n'ubundi yari abajyanye abagejeje kuri cya cyobo mu gihe cyageze kuri cya cyobo arahagarara ntabwo yakomeje gutemba ngo agane muri cya cyobo ahubwo yahise ahagarara amera nk'aho afashwe n'ikintu nuko nyungurwa nuko babantu batembanwe n'aya mazi bari guturuka muri ya mazi bacomoka muri ya mazi bikubita muri iki cyobo kidasanzwe n'ubundi bava muri ya mazi bikubita muri iki cyobo bava muri ya mazi bikubita muri iki cyobo bose bamaze gushira mbona ya mazi asubiyeyo arenga wa musozi n'ubundi yari yaturutseho muri ako kanya ngiye kujya kumva muri icyo cyobo numva haturutse n'ijwi ridasanzwe ijwi riri guseka cyane kandi ijwi ry'umugabo umugabo avugira muri icyo cyobo aravuga ni aba bose ni abanjye kandi nawe urabazi neza ko ari aba bose ari abanjye warababwiye ngo nibareke gusambana barabikoze warababwiye ngo nibareke ubujura bakundane ntabwo bigeze babikora wari utumye abagantuzi bagiye batandukanye baragusuzuguye warababwiye ngo nibareke gutingana ntabwo bigeze babikora ahubwo abagabo bakomeje kuryamana n'abandi bagabo abagore bakomeza kuryamana n'abandi bagore ntabwo bigeze bakuba kubw'ibyo rero aba bose ni abanjye n'izindi ngeso zigiye zitandukanye zituruka kuri njye aba bose barazikoze babwira kwambara imyambaro iranga abana b'imana bari kujya mu gihugu cyera ntabwo bigeze babikora kandi kubw'ibyo urabizi neza n'abamarayika bawe bose ko aba bantu ari abanjye ngiye kujya kureba mbona haje icyuma kimeze nk'aho ari umufuniko kiraza gipfundikira cyacu bonabonaga impande zanjye ako kanya mbona igicu kirasanzwe n'ubundi igicu cy'umweru cyane kiraza kihagarara impande zanjye ho gato muri icyo gicu havugiramo ijwi ry'umugabo arampamagara mu izina nditaba arambwira ngo ni njye Uwiteka Imana wari mu ijuru n'isi n'ibintu n'ibirimo byose Imana irambwira ngo ngiye kugutuma ugende ubwira aba bantu aya magambo akurikira mbere y'uko ubabwira aya magambo uzasomera ijambo riri uzasomera ijambo na reka riri muri Zefaniya oke Zefaniya ibice igice cya mbere umurongo wa cumi na gatanu Zefaniya igice cya mbere umurongo wa cumi na karindwi hari amagambo agira ati nzibesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka nzibesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka kandi amaraso yabo azaseswa nk'umukungugu n'imibiri yabo itabwe nk'amayezi iri ni ijambo Imana yampaye kubwira abantu mbere y'uko mvuga ayo magambo na Imana yantumye kubwira abantu rusange Imana yarambwiye ngo imaze kurambirwa ibyaha by'abantu bakora kandi bitwa ngo ni abantu bayikorera Imana irambwira ngo ngende menyeshe abantu bari ku isi igiye guteza ibyorezo bitandukanye ku isi kandi ibi byorezo bigiye kuzana n'inzara itigeze kubaho cyangwa se abantu batigeze kubona iyi nzara abantu bagiye kongera ngo kugwara bwaki abenshi bagiye kongera kugwara bwaki ibi bintu byo ndi kukubwira ubizombe ntabwo naje kugusaba amafaranga ibyo natangiye mbikubwira gusa nyiri ijambo ari buze kuryumva
abantu bose ntago bumva ibintu ariko imana nibihaye umukozi wa yamagambo ngo ageze ku bantu byanga byakunda ayo magambo hari abantu bari buze kuyumva kandi bakava mu bidatunganye imana irambwira ngo mbyira abantu bamaze gukora ibizira byinshi kuburyo umuntu ko ibyo byaha bya umaze gutumbagira umaze kubangamira imana ku kigero kidasanzwe ku kigero kibi imana irambwira ngo ngenda rero ubwire aba bantu ubabwire ngo ngiye guteza ibizorezo bigiye bitandukanye utarihana cyangwa se udafite ijambo muri we rizamurengera ku mujinya w'uwite kugiye gutera isi ni ukuri uyu muntu araharaye ntabwo ahiriwe imana irambwira ngo kandi ngiye kugwereza ibice bine cyangwa se byiciri bine uzagende ubwire ibi byiciri aya magambo akurikira icyiciro cya mbere ni icyiciro cya pasiteri nimvuga pasiteri ba mushumba biyumve na ba mwarimu bayobora imidugudu runaka kandi icyo ni icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri ni icyiciro cy'abavugabutumwa nimvuga abavugabutumwa mwene data wiyumvemo wowe w'umuhanuzi soje wa kristo bavandimwe abahereye hirya no hino mu mpande zitandukanye z'isi nitwa tuyikorere salomo ndi umukristo mbarizwa mu itorero rya ADPR ubwo rero nkaba ndi umuvugabutumwa ugenda uhamya ko umukozi muhariho mbere y'uko mbagezaho ubuhanuzi imana yampaye kubahereza reka tubanze dusenge kuko nicyo gikenerwa mu buzima turagushimye kandi uwiteka tugushimiye kurinda kwawe gukomeye ubuntu bwawe n'imbabazi watugiriye uyu munsi aturinze turi abanyabyaha mu maso yawe aturinze tutarabukurindwa rwose ariko kubw'ineza n'ubuntu bwawe watugiriye ndetse n'imbabazi zawe wategetse ngo tubeho bw'iryo jambo ryawe ryahamye turagushimye ibyatwicaga ntabwo byari bibuze mu ijoro ariko wakomeje kuba mu ruhande rwacu icyubahiro nicaye none n'iteka ryose ganza kandi ukomeze gutegeka ibyo ngiye kuvuga ntibizabe ibizancisha mu rubanza ahubwo bizabe ibihimisha ubugingo mbi igikoresho unkoresha byose bikore kwibahesha myuka mibi ndetse n'ibituruka ku mwanzi satani byose bibure hano hantu ukomeze kubikorera kwibahesha nk'imana mu izina rya yesu amen mbere yuko nkomeza ndagira ngo banze menyeshe abantu bankurikiye bari hirya no hino mu mpande zitandukanye z'isi njye tuyikorere salomo ntabwo naje kuri baraka tv njye gusaba abantu amafaranga icyo ni cyo cya mbere ahubwo naje kubamenyesha umujinya uwiteka imana ugiye gutera isi yose muri rusange bitewe n'ibyaha by'abantu bari gukora umunuko w'ibyo byaha by'abo bantu umaze kugera ku mana ni umunuko uteye ubwoba ku mana imana iri kubireba ikababara cyane ubwo ntabwo naje gusaba abantu amafaranga kandi ikindi ntawe nkora ikintu kugira ngo nshimishe abana b'abantu nasanze gushimisha umwana w'umuntu ntabwo byakunda ntabwo byakunda na mama umbyara ubwe ikimara kumbyara yahise anjugunya umukecuru ubyara papa arigendera ubungubu ntabwo nzi amakuru ye nawe ntabwo azi amakuru yanjye ubwo rero ngiye nkora ikintu mpamije kugira ngo nshimishe uwiteka wenyine kuko abana b'abantu burya ntabwo wamushimisha ngo bikunde ubwo ijambo ry'imana ku mwana wo kurimbuka nta hantu ryamukura ngo rigire naho rimushire ariko kandi ijambo ry'imana ku mwana w'umunyabugingo rigira aho rimukura rikagira naho rimushira riramwubaka mu yandi magambo ibyo ngiye kuvuga hari benshi bari bubyumve cyangwa se hari benshi bari bubihakane ariko nakivugirwa ubusa nyiraya magambo ngiye kuvuga arahari nuko mbere na mbere reka tubanze dusome ijambo ry'imana ijambo ry'imana riri muri zaburi zaburi ibice n'ibirindwi zaburi ibice birindwi murongo wa cumi na kabiri amagambo agira uti imana ni umucamanza utabera
ni imana igira umujinya iminsi yose umuntu natihana izacyaza inkota yayo umuheto wayo imaze kuwufora irawutunganije iri ni ijambo ry'imana nigeze gutumirwa ahantu ngo ngende njye gutanga ubuhamya cyangwa se ubutumwa bw'imana yampaye kubwira abantu no kubamenyesha ko mu kuzimu hariho kuko aho ngaho abantu badakeka cyangwa se nibyo bumva ngo ntawe ari byo aho ngaho nari naraharebye n'amaso yanjye yombi abiri nkubitwa cyane mbabazwa n'abadayimoni bankubitisha inkoni zikoreshwa n'ibyuma byitwa inzembe narabivuze yacugiye nahuye n'ububabare bwinshi cyane ariko kubw'imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo nizo zansanze aho ngaho nari mbohewe zinkurayo narabivuze icyo gihe rero barantumiye barantumira bambwira nti uzaze duheze kuri ubwo buhamya bw'igenda utanga hirya no hino ariko kuwa gatandatu mfata intebe nsohoka hanze nicara hanze ntegura ijambo nzabanza gusoma icyo gihe mu gihe cyo ndi gusoma numva ibitotsi bidasanzwe biraje bira mu gihorihori biramanuka bimanukana no mu maso umubiri wose numva wuzuye ibitotsi bidasanzwe murabizi nk'umwana w'umuntu ndi umwana w'umuntu nambaye inyama n'amaraso nahise njya kuryama maze kwihengika ako kanya maze gusinzira ntangira kurota mbona mpagaze ahantu hari hameze nk'ahari mu butayu ariko kandi muri ubu butayu nitegereje mbona ubwo butayu ni mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda ndebye imbere yanjye mu by'ukuri aho hantu muri ubwo butayu hari hari kwakamye izuba ridasanzwe cyane ndebye imbere yanjye mpabona abantu bicaye muri ubwo butayu mu maso habo hari hasa n'umwiru wagira ari bisize ivu nitegereje abo bantu mbona batangiye kwishima ariko imyishimire yabo mbona ni imyishimire idasanzwe kwishima murabona ukuntu umuntu yishima ariko nabonaga abo bantu bari kwishima bidasanzwe aho banyuzaga inzara hose nabonaga bari gutamukamo ibisebe bidasanzwe n'ubundi nuko nkomeza kwitegereza neza mbona uko banyuzaga tuvuge ngo nahangaha mu maso yanyuzaga inzara nk'uku nguku uruhu ndetse n'inyama bigatakara hasi mbireba icyo gihe byarari amarira kuri abo bantu nabonaga ndebye imbere y'abo bantu ho gato mbona haturutse abandi bantu bari kugenda ariko kandi abo bantu nabonaga bafite amaguru abyimbye cyane cyangwa se amaguru atameze nk'andi maguru abantu dusanganye yari amaguru ameze nk'abyimbye abenshi babyita intimbo baza batera intambwe basanga ba bantu nabonaga bicaye baraza bamwe muri bo nabonaga batari kugenda ahubwo nabonaga abenshi muri abo ngabo bari kugenda bakuruza inda hasi bari gukururuka ubu nteze amatwi ibi bintu nushaka ubyumve kuko ibi bintu ni ihame ndetse ni ukuri ndi imbere yawe n'imbere y'imana mu kanya ndagukarabira imbere nuko abo bantu nkabona bari kugenda bakururuka hasi nk'inzoka kandi nabwiye ngo bari bafite amaguru adasanzwe amaguru wagira ngo yarwaye intimbo imisatsi yari yaracuramye baraza bagana ba bantu nabonaga bicaye ariko kandi bari kwishima bidasanzwe muri ako kanya nitegereje inyuma y'abo bantu ho gato ku musozi mbona haturutse ya amazi y'umukara asa na vidange ayo mazi aza yatembanye abantu benshi abo bantu mbona bari kugenda bameze nk'aho bari gushya cyangwa se bari kuribwa n'ayo mazi mbona ni ibintu bitangaje ndetse bibabaje cyane araza ayo mazi aza atembana ba bantu nabonaga n'ubundi bari bicaye cyangwa se na ba bantu bagendaga bakururuka n'abandi bagendaga bahagaze nabivuze arabatembana aberekeza ahantu hari hasa n'aho hari icyobo kigari mu by'ukuri icyo cyobo narakirungurutse ntinagiheza narungurutsemo ntabwo nigeze nkiheza amaso ayo mazi adasanzwe n'ubundi yari abajyanye abagejeje kuri cya cyobo mu gihe cyageze kuri cya cyobo arahagarara ntabwo yakomeje gutemba ngo agane muri cya cyobo ahubwo yahise ahagarara amera nk'aho afashwe n'ikintu
nuko nyungurwa nuko babantu batembanwe na yamazi bari guturuka muri yamazi bacomoka muri yamazi bikubita muri iki cyobo kidasanzwe nubundi bava muri yamazi bikubita muri iki cyobo bava muri yamazi bikubita muri iki cyobo bose bamaze gushira mbona yamazi asubiyeyo arenga wa musozi nubundi yari yaturutseho muri ako kanya ngiye kujya kumva muri icyo cyobo numva aturutse n'ijwi ridasanzwe ijwi riri guseka cyane kandi ijwi ry'umugabo umugabo avugira muri icyo cyobo aravuga ni aba bose ni abanjye kandi nawe urabazi neza ko ari aba bose ari abanjye warababwiye ngo nibareke gusambana barabikoze urababwira ngo nibareke ubujura bakundane ntabwo bigeze babikora wari utumye abagankuzi bagiye batandukanye baragusuzuguye warababwiye ngo nibareke gutingana ntabwo bigeze babikora ahubwo abagabo bakomeje kuryamana n'abandi bagabo abagore bakomeza kuryamana n'abandi bagore ntabwo bigeze bakuba kubw'ibyo rero aba bose n'abanjye n'izindi ngeso zigiye zitandukanye zituruka kuri njye aba bose barazikoze babwira kwambara imyambaro iranga abana b'Imana bari kujya mu gihugu cyera ntabwo bigeze babikora kandi kubw'ibyo urabizi neza n'abamarayika bawe bose kwa abantu ari abanjye ngiye kujya kureba mbona haje icyuma kimeze nk'aho ari umufuniko kiraza gipfundikira cyacu bonabonaga impande zanjye ako kanya mbona igicu kirasanzwe n'ubundi igicu cy'umweru cyane kiraza kihagarara impande zanjye ho gato muri icyo gicu havugiramo ijwi ry'umugabo arampamagara mu izina nditaba arambwira ngo ni njye Uwiteka Imana wari mu ijuru n'isi n'ibintu n'ibirimo byose Imana irambwira ngo ngiye kugutuma ugende ubwira aba bantu aya magambo akurikira mbere y'uko ubabwira aya magambo uzasomera ijambo riri uzasomera ijambo na reka riri muri Zefaniya okay Zefaniya ibice igice cya mbere umurongo wa 15 Zefaniya igice cya mbere umurongo wa 17 hari amagambo agira ati nzebesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka nzebesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka kandi amaraso yabo azaseswa nk'umukungugu n'imibiri yabo itabwe nk'amayezi iri ni ijambo Imana yampaye kubwira abantu mbere y'uko mvuga ayo magambo na Imana yantumye kubwira abantu rusange Imana yarambwiye ngo imaze kurambirwa ibyaha by'abantu bakora kandi bitwa ngo ni abantu bayikorera Imana irambwira ngo ngende menyeshe abantu bari ku isi igiye guteza ibyorezo bitandukanye ku isi kandi ibi byorezo bigiye kuzana n'inzara itigeze kubaho cyangwa se abantu batigeze kubona iyi nzara abantu bagiye kongera ngo kugwara bwaki abenshi bagiye kongera kugwara bwaki ibi bintu byo ndi kukubwira ubizombe ntabwo naje kugusaba amafaranga ngo ibyo natangiye mbikubwira gusa nyiri ijambo ari buze kuryumva abantu bose ntabwo bumva ibintu ariko Imana nibihaye umukozi w'aya magambo ngo ageze ku bantu byanga byakunda ayo magambo hari abantu bari buze kuyumva kandi bakava mu bidatunganye Imana irambwira ngo mbwira abantu bamaze gukora ibizira byinshi ku buryo umuntu ukora ibyo byaha byabo umaze gutumbagira umaze kubangamira Imana ku kigero kidasanzwe ku kigero kibi Imana irambwira ngo ngenda rero ubwire aba bantu ubabwire ngo ngiye guteza ibyorezo bigiye bitandukanye utarihana cyangwa se udafite ijambo muri we rizamurengera ku mujinya w'uwite ko ugiye gutera isi ni ukuri uyu muntu araharaye ntabwo ahiriwe Imana irambwira ngo kandi ngiye kugwereza ibice bine cyangwa se ibyiciri bine uzagende ubwire ibi byiciri aya magambo akurikira icyiciro cya mbere ni icyiciro cya pasiteri nimvuga pasiteri ba mushumba biyunge na ba mwarimu bayobora imidugudu runaka kandi icyo ni icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri
n'ikiciro cy'abavuga butumwa nimvuga bavuga butumwa mwene data wiyumvemo wowe w'umuhanuzi imana yarambwira ngo kandi ikiciro cya gatatu n'ikiciro cy'abahanzi bari ni indirimbo z'Imana waba waramenyekanye cyangwa se utaramenyekanye urupfa kuba gusurira indirimbo y'Imana imana irambwira ngo kandi nzabwire abandi bantu ikindi kiciro cya kane aryo kiciro cy'abanyamakuru bafite za cano bafite za cano zica wivuga butumwa amagambo ahumuriza abantu cyangwa se amagambo yihanisha abantu ibyaha byabo twizere ko ahangaha tubyumvise imana irambwira ngo usabwire abapasiteri bose na ba mushumba navuze ngo nabo biyumve aya ni amagambo abarirwa kuba pasiteri iyo mvuga ngo imaze guhaga ibyaha bya abenshi muri bo bava ku ruhimbi barangiza bakajya mu busambanyi kandi abenshi mu bari abapasiteri ni abatinganyi bakora ibyangwa n'amaso y'imana basezeranya abantu bazi neza ko batwite kandi mu mahame y'uwiteka ntabwo ibyo bintu byemewe imana irambwira ngo rero ibirego satani ari kugenda arega aba bapasiteri bimaze kubiyibana byinshi imana ngo igiye kumanuka ize yirebe nisanga uyu mupasiteri ibyo bamuvuga hari byo nakabuza uyu mupasiteri mu barapfa nawe arapfa imana yarambwiye mu mezi atatu ukwezi kwa munani n'ukwezi kwa cyenda ndetse n'ukwezi kwa cumi agiye gupfa abantu bagiye batandukanye muri ibyiciro bine ngiye kuvugaho abantu bagiye kureba impfu zitandukanye z'ibi byiciro nuko icyiciro cya kabiri nabwiye ngo ni icyiciro cy'abavuga butumwa navuze ngo niba uri umuvuga butumwa nawe uri umuhanuzi ibi bintu ni ibyawe nawe wiyumve natumye ngo nze nkubwire igihe ni kirekire ndetse kirashize wemeza abantu iby'ibitangaza wemeza amaviza ariko kandi ukavuga ko ari uwiteka ugutumye kandi atari we ku bw'ibyo ngibyo wari mwimwe abantu ibyizere bidashinze cyangwa se ibyizere bidaturutse ku uwiteka ku bw'ibyo bintu byo wagiye ubizeza abenshi bamaze kwiheba barangiza bafata nk'imana nk'inyantege nke abenshi muri abo bantu bagiye wizeza ibipangu amaviza gukira abagabo bagiye ku bw'ibyo ngibyo abenshi bamaze kugwa mu mitima yabo ntabwo bakiza ko imana iriho bitewe n'uko waba abeshye ku bw'ibyo imana iguteje urupfu rudasanzwe abangaba ni abahanuzi n'abakozi b'imana imana imuteje urupfu rudasanzwe ayo ni amagambo imana yambwiye ngo nkubwire abantu bari hirya no hino barimo kunyuma cyangwa se bankurikiranye mugiye kureba impfu zigiye zitandukanye z'abantu bitwa ngo ni abakozi b'imana ayo ni amagambo imana yambwiye kukubwira niba warabwiye umuntu umuvandimwe umubwira ibitangaza kandi imana atari yo yagutumye benshi muri abo ngabo bamaze kugwa wabacukuriye icyobo ndetse rwose ubatereramo ubanigiraho itaka ku bw'ibyo ngibyo bafashe nk'imana nk'inyantege nke ntabwo bakemera ko imana iriho bitewe n'ibi bitangaza wagiye ubizeza nyamara ibyo bitangaza ntabwo bihari wowe wishakira indamu imana yarambwiye ngo nze nkumenyeshe ntabwo uzarenga ukwezi nutihana ntabwo uzarenga ukwezi kwa munani n'ukwezi kwa cyenda ndetse n'ukwa cumi icyo ni icyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu nabibabwiye ni icyiciro cy'abahanzi bakora indirimbo z'imana muhanzi uherereye hirya no hino waba waramenyekanye cyangwa se utaramenyekana imana yarantumye ngo nze nkumenyeshe satani amaze igihe kirekire ndetse kitari gito ari kujya mu ijuru gukomangayo avuga ko abahanzi benshi ari abamukorera kandi ngo bitwaza kuvuga ngo ni abakozi b'imana ariko kandi ari abakozi ba sekibi satani nk'uko yabyivugiye imana yarambwiye ngo rero ije kureba nimba satani ibyo ari kubarigaho by'ubusambanyi gutingana kwangana ndetse no ngo ari n'abicana imana ngo irimanukiye ije kureba n'ibyo bari kukuvugaho niba ari byo nisanga ari byo ni ukuri ndahangaha ndi imbere yawe n'imbere y'imana imana yantumye ngo mare ameze ntabwo uri buze kuyarenga ko ari atatu nutihana iki ni icyiciro cya kangahe cya gatatu icyiciro cya kane ni icyiciro cy'abanyamakuru bafite za cana
abanyamakuru bafite za cano abahereye hirya no hino mu mpande zitandukanye zese ariko nababwiye niba n'abanyamakuru bafite cano zica kwivuga butumwa amagambo ahumuriza abantu amagambo yihanisha abantu nk'uko nguko imana yarambwiye ngo ibintu byamaze kuba bibi cyane mu bantu bafite za cano nk'abanyamakuru satani yagiye atanga ibirego bigiye bitandukanye ngo benshi imana yarambwiye ngo benshi tuvuga ngo ubutumwa kandi tuba twicaranye tukavuga ubutumwa abyumva ariko kandi ubwo butumwa kabuharira abandi bantu we nabwishireho ntabwo abitekereza ngo ahubwo we ngo abishyira ku bandi bantu ati bireba bari abantu njye ntabwo bindeba ngo nyamara nawe ni ikiremwa muntu cyaremwe n'imana kubw'ibyo ngibyo ngo abenshi ntabwo bemera ko imana iriho ngo abenshi bigunumukiye mu busambanyi abenshi bagiye mu bizira by'uwiteka yanga kubw'ibyo ngibyo reba imana ngo iramanutse ije kureba n'ibyo bavuga kuraba banyamakuru bafite za cano bicaye buvuga butumwa nisanga ari byo ibyo bakuvugaho mucura ibintu bigiye bitandukanye mubesherana ni ukuri imana irabishe ntabwo muri buze kuharara urahiriwe ariko ntabwo uri buze kuharara mugiye kure imfuzi zitandukanye z'abanyamakuru abapasiteri abahanzi nabivuze ndetse n'abavuga butumwa nuko imana irambwira ngo kandi abazabyumva ngo nta jambo rivugirwa ubusa hari abazabyumva hari n'abantu bazabipinga kubw'ibyo ngibyo ugenda ubivuge gusa n'ubundi wicecekere umurimo n'uwanjye imana ibahereza umugisha twasomye ijambo twasanze muri zefaniya igice cyari icya mbere umurongo wa 17 hari amagambo ateye ubwo yatubwiye ngo nzihebesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka amaraso y'abo bantu azaseswa nk'umukungugu n'imibiri yabo itabwe nk'amayezi kuko bacumuye ku Uwiteka gusa kuko bacumuye ku Uwiteka niyo ngizanga mbita nibukira indirimbo indirimbo ivuga ngo Yesu nagaruka zatungu rabeshi uwo Musa zaziraho ute yubwoba ubwibanda ya Yesu avugira mu bicu aba zasigara mbese bazagana he abo bazafatwa n'ibise bibi ndetse icyokere cy'izuba kizabotsa maze ukuri bwa kwabo kuzatuma bahekenya indimi batuka Uwiteka Imana shuti nimuze twihane bigishoboka kuko hari igihe bitazashoboka ubwibanda ya Yesu izavugira mu bicu aba zasigara mbese bazagana he murivugabutumwa ntitaye gushimisha abana b'abantu murivugabutumwa nkamije kugira ngo imana ishime ndetse nshimwe n'abamarayika bayo murivugabutumwa ntatinye ntabwo bangewe ngira bwo kuvugira imana imana yarambwiye ngo nubwo baguca ugutwi kumwe ijisho bakarinogoramo bakarita hasi ukuguru kumwe bakaguca uzakomeza umvugire umpamye hirya no hino kuko gakondo yawe ntabwo ari aho ku isi ituye ahubwo gakondo yawe ituye mu ijuru mu buhamya bwo natanze bw'uko nagiye ikuzimu njye ubundi mfite igihe gito cyo kuba kuri iyi si iryo ni isezerano nagiranye n'Uwiteka nta gihe kirekire cyo mfite cyo kuba kuri iyi si imana yarambwiye nti rero inkororano yawe ibere mu ijuru ntabwo inkororano yawe ituye ku isi impereza abantu bagiye batandukanye bazize guhamya no kuvuga kirisitu imbere y'imbaga nyamwinshi y'abantu imbwira umugabo witwa Stefano
Stefano ngo yatewe amabuye arinda ava mu mwuka ahamya Kristo azira guhamya ndetse no kubwira abantu bagoma kwihana ibyaha byabo. Imana imbwira undi muntu wakuweho uruhu ari muzima mu by'ukuri ari muzima kurwaho uruhu. Imana imperereza ingeri nyinshi z'abakozi b'Imana haba ba Yohana umubatiza bose bagiye bapfa bazira ivugabutumwa. Nuko ntabwo bangira ngo guhamya Kristo. Imana ibahereze umugisha. Turagushimye nyakuba murengeze ubugingo bwa benshi, mushimye kurinda kwawe gukomeye. Abumvise ubu buhamya ndabizi nta nduru ivugirwa ku musozi ubusa. Ubu butumwa wamuhaye kubwira abantu harababwumvise, hari abantu babwumvise kandi niziye ko buri buze kububaka. Abari bafite inzira zitari nziza Satani ashaka kubacishamo kubw'imbabazi zawe ndetse kubw'ubugingo bwawe uzagenda uhereza abantu. Ndabizi hari abantu buba abantu bumva ijambo ry'Imana bakabifata nk'ibisanzwe, ariko kandi hari abanyabugingo bumva ijambo ry'Imana rikabubaka. Aba bantu ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginze cyane kugira ngo ukomeze gufata abantu nk'uko wabimbwiye. Warambwiye ndabyibuka nk'ikiri ikuzimu, urambwira ngo abawe bafite mu kiganza kandi ntabwo uteze kuzabarikura. Ndakwinginze cyane kugira ngo ukomeze usuke umwuka wawe ku bana bawe bari hirya no hino mu mpande zitandukanye z'isi. Ndakwinginze Mana ukomeze udufate ikiganza kandi ntuzigere uturekura, ntuzigere uduterana, kuko uturetse twagwa mu cyobo ndetse icyobo kibi cyacukuwe na mwanzi Satani. Kubw'imbaraga zawe rero tegeka kandi uganze udukize imyambi yose y'umubi, uturinde ibyaha mu gihe tukiri ku isi. Mu gihe cyo waduha ntabwo tuzi ngo umuntu ngo yapfa ryari, wapfa umunuti ungahe, ahubwo twebwe tuzi yuko turiho ariko tuzampfa. Kandi nuko duhereze kumenya iby'iki gihe, uduhereze gushishoza neza. Satani afashe igihe mu ntambara arwanya abakristu, arwanya abakubaha, arwanya abakuvuga, ariko kandi abawura bafite bafite mu kiganza, ntabwo uteze kuzabarikura. Nubwo baca mu migezi ntabwo izabatembana, nubwo baca mu miriro ntabwo bazashya, kuko bafite mu kiganza. Ndakwinginze nyakuba wa murengezi w'ubugingo bwacu, ukomeze udukore ku maso turebe neza, tumenye mayeri, tumenye amacenga y'umwanzi Satani, utuyobore kandi uduhereze kuvuga rumwe, kuko Satani hirya no hino yagiye agabiza ibitero ndetse n'uburozi, yagiye aroga abantu uburozi kandi kuburuka ni ukugira ngo babashe kumva ukuri n'ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe ni umuhanuzi utavangiye. Nuko nkomeje kugukorera mu gihe cyo wampaye cyo kuba kuri iyi si. Ndabizi mfite igihe gito cyane, kuko ni isezerano nagiranye nawe, ujya kuntabara mu kuzimu, unkiza inkoni z'abadayimoni bankubitisha agasifite uburibwe budasanzwe, aho ngaho ntiwamera iryo sezerano. Nuko rero nkomeza unkomeze kandi ukomeze kunkomereza amaboko, nkukorere meze neza kandi umwuka wera wawe ukomeze kuwunsukaho. Undi ugira ndi imigongo ubwoba n'isoni byo kugwa mu mwanya byaha, komeza utegeke kandi uganze. Ibyo ntumye maze kubivuga ababyumvise, ndabizi hari ababyumvise benshi bagiye guhindukira bakareka ingeso zabo mbi. Aba bantu ndabasengeye kugira ngo bari hirya no hino bagereho kubw'imbabazi zawe zera mu izina rya Yesu Kristo. Kandi abihanye bakaba baretse ingeso zabo mbi, bakaba bahindukiye rwose, umwuka wawe wera ubagereho arizo mbabazi zawe. Komeza ubikore kwibahisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.